Owa kamera ne video kama ko mukisebale kubera mwangu akukadde akakangwe uko buracankaranya bimugabo hari ufotora yari yarabwiye umunoto heruka yaza kumukora ibintu bitari byiza ariko uyu turamushimira ko aho bamubwiriye afashe ibyuma byo kaza vuba sanze gutandikira nyamerera chairman uko kamugisha tubanze dushingire bene mushireme ibyo kunywa nyuma yo kudukwera neza reka tugushingire tuguhe uyu mugamba ubu turaba tuguhaye n'uyu mukobwa urakoze cyane iyo tubuze uko tubigira uziko tuvuga ngo mukoze ibyo mwari mukwiye iyo ko hari uwanga rero muze tre tuzane uyu mugamba turebe uhoro kamizi kimu pala nasiko mbitinga nako mutambuye cyabugoro aho mukeka mushire hano haraza kwa ruzu imbere ya kimenge na Steven kuko turaza gutsikine be badamu barebe umugamba baze bicara hano reka wabushiraho nitumara kumurika wabushiraho ngaho ahasigaye dukomeza nimuze hano imbere ya birahame hano barambora utikarabe iyo kugushingira rero uyu ni umugamba ndoha n'umuryango we bateguye barambura yongera kukemeza uyu mugamba uriho igisabo gifite umuhaye ha ndetse imihaye ibiri n'undi uraza kubona ngo ni 20 ibyo urabizi n'abakiriye inkwano barabizi uyu mugamba birahame nyamara muri bukome mashini ikivugo kiriho ariko manze muri kigake ubwo babayita ryaga uyu mugamba uriho inguyo uyu mugambo uriho n'injiji uru ruhande rero akako twita akagamba gato ariko dutega ko gakora bikanga ariko kaba kariho utuntu twiza nanone hariho inkongoro ebyiri icyifuzo cya buri mubyeyi ni uko umwana we yabyara umuhungu n'umukobwa turifuza ko abantu babyara abahungu n'abakobwa bazabona abo bashingira n'abo bashakira hanyuma rero tuzi ko ku ruhimbi rwanyu hariho ibikorwa byinshi ariko impamvu dushyizeho iki ni uko tuzi ko azarama ariko ni ikimenyetso ko umukobwa wacu atanga amata utundi tuntu duto abadamu bakuru begera abana babwira akamaro katwo turabashimiye usibye isi yafunze biraha abundi zeri zo maze basaza rero batabara intoki nizo ufite inyana ijana mu kigombe ariko ukirikiza buri nka yitwa izina ryayo ritavanze ariko za zindi za ngabo yindi hawe ni kizinya ni gashaka nyina abamwe bajaya no kayigira ho yongeje benyazi bazi sa Steve jo kugira ho yongeje bibaye ufite mu kahangoma kugira ho yongeje kuko ziba zisa impamvu tubiri turaba tubabwira ngo dukunde igihugu cyacu kiduhaye amahoro dukunde na leta ibisigaye tubirikira imana urakoze cyane nimuzane uyu mugamba tuwushyira aha ibyanditse bifite imihaye ibiri n'iki gisabo imihaye hari ijya gusaza uyu mukobwa azaba yujuje indi cyangwa bari mu kazi we bagufasha urakoze reka mbakire mushimire abantu mwakire uyu mugamba mbakire Yesu, ori mana kwandeka. Yesu, dusabiye umwana ni abaturanyi ntabwo dushingiye kure nubwo atari bibi ariko uburyo gusabira umwana kwegereye ujye ugaruka iruhande wibaza uvuga tuzi ko ndi umuntu none reka nongere kuba umuntu kuba umwana wanjye atagoye kuziko cyangwa se ntasabwe abantu bakure ngo bazavuge imize y'uru rugo barenze bose umwana birahame nk'ubu bavuga iki barabizi byose baraturanye ba mwana wongere umugisha mwinshi
none rero twebwe wacha bo tumaze gushingira tuba icyo kumwe ubwo kamugisha yabyumvise pastor twebwe tumaze gushingira twebwe turabafungurira kamugisha na Karima babyumvise kare kandi iyo tumaze kubashingira turabaririmbira kagimba yabyumvise Imani yifuze ngo yego na wavuga ngo ya kandi yo yakinguye na warukinga yifuze ngo komeza na waguhagarika Imani ihambaye ikivuze byose birakorwa kandi ninge mbabazi nanjye ibyo ndabizi yankuye ku cyavu inyicaza n'abantu sinagira umuryango irawunyereka ndataha ubu nagize umunezero niyo mpamvu nyiha icyubahiro ujye wibuka aho wavuye bigutere gushima urebe urwo tugeze ku bituma uyihimbaza ngaho mfasha tuyishimire tunayihimbaze nta kindi twayikorera uretse kuyishima mwese abafite amashimwe nimugire ishimwe Kwanga abeshi bazagukunda kuko imani gukuze ikugundisha n'abantu jaguru kuyishime uyikundisha abantu uzamurira ishime utera ururirimbe ushimwe mana yanjye icyubahiro cyawe n'aya mahoro yawe umutima wanjye ubugingo bwanjye bwose wabaye uwa mbere ushimwe mana yanjye icyubahiro cyawe Oh, you must let me with it.
Kati
kugenda ngenda kuongera kino ebintu bino walo bye tulimu kituwe ekyo kuyiga ze natudde bali nga ntunula kutunuzi na inga bimpadde mission mingi nyonga limu kuyiga kintu kino tuli umwala yonna nga tulaba kufumbirwa nga tulaba kukwa nga tulaba kukula bera mukumikiriza nga mwanyi nanze oyo phrase mwanyi nanze phrase yali mwala mukumikiriza nyo paka kutuka urwalero nakubwira utusira gamba kati nsazeewo ngenda era njagala mvumuka yena nga nawe oli mumbeera modulayo gumikiriza koba buli muntu security jo echa wansi wano temwera likachiri guluguru necha waguru eyo mukama katonda ya chikolako wansi wano wo wanywevu naye waguru ayote tubikwase Allah kati bisigadde njakuba ngula uwe mkolo mkutongoli era tewabawo kintu kyonna ekijja ekikutwatako ekya security ngambye nywevu tewali kweralikirira wabula era banga tuva wano mukama tukulembere bulungi tutambule nga tuka maka gaffe agoda mukolo ye kyensentebe wa kyalo kino omwami watumbe Franco nga bulijjo mwe bali kumpuliriza mwami watumbe Franco watumbe ya nja kuliga mpola mpola leka mkere ya hambi pia binu sajemu ni nabji wa juu chatse mwishema anafuji asache micha batali chatu binu jo awkwafu ya hata wifuzi binu jo senibi yao aliku bretzi mwanza nilichi jita umbeleji mwanza ni faith gitanda chakosta nyase nje sawa bya mukama ya shije kabade mureba eshingije kenyeze isuti yashize isuti imyenda deni ikanisa iyi mukobwa yasengeragamo bashingije umufarisi uriya imbamira amashyi nubwo n'abandi bayaho kugenda genda cya iyo arongoye barabana mu kizi aramubwira ngo genda ubundi bajya kwangiza n'abandi niko mbizi basana bamukizi yenda wajya kwangiza abandi baba batazi none wo munyemerere ibi bintu ntabwo nubisome byose ariko reka nsabe uyu muhungu wacu aze yakira iki gitabo agihereze se tambuke ibyinshi bazabibaze ngewe kuko ngewe ni ngewe data ni waturanye naso cyane utaravuga iba bazi byo mu bagunga bakumva araho bigira no hakuko ari mwene wacu azambaze ati bari yabantu namenye iki ni ariko ibindi ni ibi aba ni abacu cyane so turabashimiye bestman akoze cyane amashi menshi umwakire kandi tumushimire komeze wicare akoze eriya kansa mfite message mwaretse tugatambuka ngaje muri speech ari ikibazo ndeme Amashimwe imana yo mu ijuru yateguye ubukwe bwacu bw'uyu munsi yatangiye nabwo kuva abako bacu baza muri urugo kugeza uyu munsi buherereye maze mukomere imana amashimwe ku bw'iki kintu nicyo ndongera gushima famile ya Fred ndongera gushima abantu mwese batahe Fred ubukwe imana ibamere umugisha amazina ni Ndemeza Alex kansara uyu muntu bakwiye ngombwa ryacu mfite amasanduku kawundi muri MK movement akaza kiba abantu abajo basigaye bazira mu rwego kuvuga ngo umuntu akaza avuga yuko ari makandi aza kandi kibiro abajya mu mago y'abantu akaza guhangara kandi afite ibyo kandi abeshya abantu ariko afite cyaza ashaka aho ngaho mu rwo rugo abantu n'ibigereseza abantu nk'abo ngabo abantu bandi baze bavuga ngo abantu bega baza mu nzego nk'izo ngizo harimo abangaba bagereshe abatembeye abangaba bagereshe imyenda mu mago kuko abantu baza gutangira no kubafatira mu cyaro ikindi cyo mbasaba ni ugukunda NRM mu by'ukuri NRM iduhaye amahoro kureba umuntu yakoze ubukwe nk'ubu ngubu bwahesheje muri cyubahiro ari bwiza ni kugenda mumere imana amashyi ku bwiki imana ibamenyeshe amazina nayo Ndemezo urakoze cyane kansara imana ikongera umugisha hanyuma reka nsabe kamugisha mereza listi ya speech
nyuma bakoze kugira ngo ibintu bimere bitya aba bantu bicare batuzi n'imbaraga z'aba bantu rero mubashimire cyane kandi nanjye ku giti cyanjye ndabashimiye ikindi reka mvuge jyewe Mendere ndabaza gushimira Ndoha ndagushimira kubwo kunkunda ndagushimira kubwo guturana nawe neza ndagushimira kubwo kumbyarira mwamfura mwe aba bana bando habose mubona ndacyane cyane abana b'abakobwa abawe bakomeje babinkorera ndabikushimira cyane ikindi cya kabiri cyongerwa kuri ibyo ndashimira birahame birahame ne niyo nyijya kumenya ko ugiye kugira iherezo ryiza mu by'ukuri birahame turasengana Ndoha turasengana uyu mwana w'umukobwa turasengana twese mushumba wacu ni muzeyi gatari ubwo murumva iyo abantu basengera ahantu hamwe umuntu agahitamo umugeni hari ikintu abamuziho mu rusengero rwacu ndababwiza ukuri nanjye njyenyine hari aho ngera turi mu mashengesho abisazi zikaza numva ibyo kuvuga biraheze ariko uyu mwana w'umukobwa ni umusenzi pe birahamwe urabizi utwaye umuntu ugiye kukubakira urugo akanarukikirira mu ijuru ndagushima Faisi kuva nyina aragirana intango acyura inka afite imikubuzo agakubura nijoro urugo uru rugo ntago ari isuku y'ubukwe nk'uko mubizi uru rugo rusanzwemo isuku y'uyu mwana abana bando habaritonda nawe tekereza aka gace batuyemo ariko abana kuba bagifite umuco bubakiri se wabo kugeza aho ise wabo yaboneye undi mugore ndagushimira Faisi kujya imbere y'abarumuna bawe ugakora ibi bintu Ndoha nkuhaye inka kenshi urabizi uyabudeka guhaguruka si uyu munsi nawe birahame uhu urabizi iyi nka uyu munsi reka nyihereze Faisi n'umugabo we kandi ubutungiye abandi we bari ibyawe se mukama simwe nisima mukama habwisoba rungeri nisima Ndoha mukama kuva mugisha Ndoha ahabubukenye bwari izoba nyemereye neiwe urushoto n'ukimanye abatayi bubukenye yesu abaho mugisha ejura yayimukane gwereire negwa konka yesu abaho mugisha wabebembera mukabasa kutaho bugenye bwa Ndoha Ndoha abantu bakutahira ubugenye wabukenye twabukora mukama yatuhira yatuhensya nungi abantu kutwantutekateka mukama si munyamazina nibanyeta kemba James Ndoha ntutura n'umuramu wanje mukaza wenyine n'umunyanyazi nankora tahizara rya kabiri ngatasiyo munamushangomu tutwireke munonga konka n'insima mukama nyawo ndiyo murokore ukanga kurokoka wansasa haza nimpura nishasha kubotarokokire ninde myaka yorumu niho mukama kuyanje nde nakira mukama simu Ndoha mukama yemerere niwe yakubasiza nakwebaza mukama yabari kutishya izoba rya Faisi ryo mwishiki wawe tukagore kidara nkeke Ndoha ndigire kwende kanga boteka manyire mbona tinyine nto sasa niko kandi akusima nakwebaza yesa kumpera umugisha wakubasiza agakushyitsa aho izo beri erungi ere tutaha tuteka teke ibyo byona yesa kumpera umugisha karemera karema urakoze cyane ngwere kuduka zona mukama bihereza umugisha wo kwisha kandi arahangana yabara watukorera mwene nyine na Ndoha ahubwo bando akari umunywano wanjye munonga na yaza gushyira umukowe yitwa akara munywano wanjye konko mukago rw'abantu bagamba n'uwo mutwe wakabatahine na mugenzi w'abajya ngo n'umunywano we konka tubakana gato ente y'abandi zo mukuru mune yanjye kaje banza Facebook hatiye bini bigamba ha Saidi ya Abraham omwana ugu n'umunywano wanjye umukuru mune we nabandi zente ira atakashwe na ndo hatakashwe de wito omwana ugu nka mukunda hebyintu bibiri
omusum obunakubwo kandi umusubuzi nkani ngenda munonga ni ngenda burhamu konko mwana ubu nkashanga habene nento mukicuye komu nango nabantu babatakarigire mubakire bunge ebuka mugisha yanagamba no muntu obutsire munonga haza kuna mureba na hura yanyitse sasa na mukundira kimwe munonga ka akakwa atente ombikaranga byo muri kumanya ubunakubwo nagambira no horiya namje ataso mwana aho kunyoni mukunda ecyanyoreka ngo ne mukunda habo kuba nakukunda habo kuba kwina eshaha yona kandi ari cyaberahame nakwishengereza ni kumanya no manya umwana ubwo kwaragira izo bari yo kugira ngo nateka teka kwisho wanje muri kemazima habo kuba tutwatandika hati habo bugenye no kurgenye manango atakingire na mukomo kamwe na rumunywano wanje ntanete ndoho gutaine na wente nyinji na hanana nyina zara nabara muhona barya hata ndoha yabari mukama kwerezo mukisha tangana yabari kusinguza pete byo tubikamara ente nyine rizo bari kanje heze kayiha habo kuyutaine ente nyinji munonga kanje munyanya munyanya zo ko kina muhere ente rikimo no kugira ngo ubwo mwana no mukishi yahirwa yamuhingira abantu bashitamanye ashitamye mu kidariki tiya muyita munsi tiya mugamba kubita yaho yisubira bashwezi kutahomuka hatike yangwa nicyo nakwirinda umwisho gabantu abo yabare kubobotsire ugumobotsire ne byatsigara yo bikore birukira hariye mukamwe mu rujya ba bani shimwe ndabanza gushima imana idushikije kuko amazina nkuko muyumvishe nige bya mukama Franka ahangaha ndi iwacu ndashima imana idukoreye ubukwe bw'umwana ndayishima nafite ubugabikiro wibare mana mubaye mumundiye kitavuna amategeko mwayiterera mu ntoki mwese imana ishimwe Fred ndagushima kubwo gushyika ku bukwe bw'umwana wawe umwana wacu nongera gushima abantu ndashima abantu mwibara abantu mwibara abantu ariko mwibare muratunejeje cyane uturutse bwera na timu yawe ndashima umukwe wacu Karangira n'umucyara wawe wibare kudutahira ubukwe Imana iguhe umugisha ndashima ba mwana wacu Fred Byarugaba mwongera ngashima Pastor Kajima uturutse Buremeza Pastor hagarara bakurebe na Byarugaba haguruke mu murebe na Karangira Imana ibamere umugisha uyu ni umukwe wacu uriya ni musanzire wacu ni sebukwe w'umukobwa wacu ndabashima ndashima abantu b'iki gice mwibare kudufasha mwibare kubana na ndoha giwacu nibanda ngeza hanyuma ariko ngasanga imirimo mwayikoze mwibare cyane wambere na mbere ndashima Kamugisha Kamugisha uyu nguyu uvuwaha nagihe nza ahangaha sisanga afite ndoha buri saha yose niwe gahemba ni ko imvura yatunyagiye twese mwibare cyane gahemba ni muramu wacu na barumuna na mukuru we kare muvuwaha mwibare cyane na Kamwine Imana ibamere umugisha mwibare ndashima banyirarume b'uyu mwana Faisi baturutse Buremeza banyirarume mwese ni muhagarare na banyina wabo Imana ibamere umugisha mwibare cyane Imana ibamere umugisha ndashima rero Faisi kangaruke ku ruhande rwa Faisi udukoreye byiza kandi ufite umugisha wagumye kuri so cyane buri hose najyaga numva isoko yarwaye nkahamagara wowe nkakubaza kandi ishaha zose ukabuhari wibare kutwitaza mu kidari wibare mana ndashima abakwe bacu badukunze mukaza kudusaba umukobwa Imana ibahe umugisha wibare birahame kuza kandi yari data bukwe kuko umukobwa w'ibisingo ni mukuru wanjye nibo bisingo kudutahira ubukwe Imana iguhe umugisha narakubwiye ni uzatubabarire uyu munsi uzaburi muri barumuna bawe ejo uzajye kwa sobukwe wibare kubidukorera Imana iguhe umugisha
hari abantu benshi baturutse Fred muturutse kure ariko mwe bari kuhashika Imana ibamere umugisha Noja gushima Nasani wa mukono Nasani ahuri haguruka abantu bakurebe Imana igaho umugisha Fred wo mugabo ejo bundi bwo twari kamara mu byawe niko twari dufatanyije Imana Noja gushima abadukurikiye kuviwacu ibanda abibanda mwese nimuhaguruka abantu babarebe abibanda imana ibamere umugisha muhaguruka abantu babarebe tumukobwa we ndoja gushima data wacu njya wibare kutugumaho uratugendera twabana bawe n'abuzukuru bawe wibare imana iguhe umugisha irigenda inka zanjye zacankaranyemo ariko ngiye kugushakira inka ariko ntari guhaye nzayibona ndabizi imana iguhe urushako rwiza imana ibamere umugisha baje mu rugo mwese imana ibahembe reka nsabe abakurikiraho reka tugatuya cyo kunyemereza nk'akarishe ndoma n'ugu ugu franco ugu ndi umurumba kumukuratari mukurata ndo hawe ni nkatatu nuko franco ayinjye so mushana umuntu nakwita karaguma nakwita tukarise nyara ugu mikino tushaka buhari mu inzoka tujye guhamagara abantu bakuru Mwe ni ngaga ka yuke zo mushana mwe ni nzima rahanga yabare ndoha yabare kuma mukuru w'itije kwitaga magingo urumara we nakakunyeteraho kandi katukundo katukurata ndoho tubande zente ndoho izire kutirewe kiruma kagaye tari cyo takora cyone nzo shaka te kuri rest ka uteshye Imana yo mugisha mwese rahama dutanye buko ndashimye ku family muryango wa Rahama namura mwanje ariyo muhungu we abicaye bagakora meeting yo kugira ngo bamushakire mushiki wacu turi mushiki wanjye Imana ibahe umugisha kuko ni mushiki wacu mutamushatse ntabwo twamushakire ndabashimye mwese batanye ubukwe ndabashimye abaturutse mu misozi bazanye na Patrick agato wacu ndashimye abantu kwihangana ni bake kwihangana ntabwo ari bya bose ariko Faisal Imana ibahe umugisha kwihangana kugeza kuri uyu munsi ukicaza abantu magana batatu n'akazi gakomeye Imana ishimwe cyane Fred ndagushimiye uri data wacu uburyo ko urankunda urabizi nubwo ntakunda guhataya cyane mpaza buhoro kigira abantu bagize umwanya muke ariko reka nshimire Imana yo mu ijuru yakoze ibi mu by'ukuri nguhaye inka nshimiye inzu y'ikanisa nshimiye abakozi ba leta nshimiye ba nyiri urugo bazima nshimiye abagore babo bashaka bahamye urugo nshimiye abana badakubita base n'uyu mukobwa wo bavuga wa Ndoha Ndoha yagize ibibazo bitandukanye ariko Imana uko itagire kurabayo imufataho ihagarara nawe ikimvugishiriza ahangaha kikanera amani yo kuvuga iki gihe narabanyemo meze nabi ise kagabo yari mubyara wa data baravukanaga noneho mu bantu bane babaye icyo gukora abonye ambabwira bahagarara mu mago y'abandi kagabo yari uwa mbere gutandikana na 68 nahagaze na kagabo mvaho ndashinga ndakomera mvaho mba umugabo bwana ntabwo yari atagira amazi imvura yaragwaga mugahita gushaka amazi nagendaga bagakunguruka nywa amazi nera ubwato ngiye gutega inka nzizanye umugabo umwe aramfata bo bari benshi abana be bashora inka amazi barayuhira ashiramo kubera ubumwe icyo ngicyo nzavaho uje munsi nakibagiwe niyo marira nariraga nibuka kagabo yagaragaza asanga inkombe zasenyutse yasanga ibiraro bidahari akabyubaka izina zo mureba ni mukagira ati njyewe twigeze kera najyaga nivuga narahamirizaga nari mutoya cyane ari umuntu w'ihuru ariko umunsi umwe twigeze guhigana umuntu arankubita aravuga ati aka kanda nakungokara arankubita ankubitira ubusa nicyo cyazanye aha ngaha Ndoha bagira ngo nituba tuvuga umuntu ajya yibuka amateka ari ni ikintu cyo bita umugore
umugore ni ikintu gikomeye mu bintu byo mu isi mu matungo mu gukora mu kugenda umugore ni ikintu gikomeye mu rugo njyababwira abagore bagira amazina atatu akomeye abanyankore bamwita nyineka yavuye munsi ikibazo cyari cyaramufashe yamurwaje cyane inkari nkeya kandi abanyarwanda baravuga ngo ubuke ntabwo ubuke ntibushira ahubwo burashirira ubuke ntibwuma burashirira uhagarara nawe ufashe umukobwa yuze kumucangaranya ntabwo yakaragiye nka nk'uko bavuga abantu bajya bibuka ndashimira ikanisa nanone yaba abantu bakundaga buri mututsi wese uwo bita umututsi yagashaka kubwira ata ahatari icyamutemye ariko ko mujya mureba iyo abantu bahimbaza bari mu ikanisa abantu bashyushye abantu bamerewe neza ntabwo mujya mureba n'umuntu udashoboye kwikuramo ko ahimbarwa ukareba abaye neza mwajye mwibuka icyo ngicyo mukamenya ngo icyo gukoragira hano ngaho naje musheje ndashimira uyu mukobwa wawe wibare umukobwa wibare kumenya so wibare kuba nk'uko abakobwa baba wibare kugenda neza ndashimira birahame abanyankore baravuga ngo bwamba ajya gushoreza hahihe kubera gusenga n'umwana ukareba uko twaza ukavuga utuntu urugo rwa kaburira rukwiriye uyu mukobwa imana ikugire neza ndakakuroga mwarahemutse ngaho naje kukohereza inka mushesha ndi mu mwanya ukomeye namaze inka ariko sinakwibagirwa kagabo njye muhereza inka so ntabwo ari iyanjye ibindi nambara arabizi wowe ibyo uzi abizi ngo n'abandi nimubanga ariko munyemerere hano hari speech Bishop Gatare yambwiye ngo ufite special speech ariko inshuti yanjye wigire hano uvuge ku mukobwa wawe widacika nkeya munyemerere mbabwire ko nende ubukwe kubusoza kare sibyo ati bazongere bankubite bazongere ko bazongere nyine imana ishimwe ko ndi umushumba se namenyereye izuba n'imvura nta kibazo ariko kandi n'ibisi bimine Imana ishimwe Imana ishimwe Imana ishimwe mwese mbashoje mu izina rya Yesu